abantu benshi baracyari mu ntambara ivuga ngo why not me agasanga ari kurwara intambara yo kuvuga ngo kuki kanaka ahabwa umugisha cumura kuki njyewe nawuhabwa cyangwa se nkuhabwa kuki ngomba gukura cyane kugira ngo nkubone kuki kanaka why me why not me why not ubona abantu bigereranya ariko n'ubuswa bwo kutamenya icyo uri cy'imbere y'Imana when you are specifically unique bagutreta inikema ntibagutrata nk'abantu njyewe sinago ndi Yohana sindi Francois ndi Masasu kandi ukomeze ni ko kuri unique rero imibanire yanjye n'Imana ifite ama rules ifite amahame ashingiye ku Mana nanjye gusa nta tubigira impaka urugero uyu wa unique rero nimba wemera kuri umuntu wihariye w'Imana please emerera Imana igira ibyo gusaba idasaba abandi nanjye bishya bagabo emerera Imana igira relationship yawe iri unique nabakuye mu gihugu wowe ndakiguha rero ayo mahanga akora ibyo bintu nayataye kubera icyo but for you kubirebana nawe wewe nsimbi kwemereye n'ari magambo abandi bagira icyo bakora ariko wewe kubera uri fully kubera weguriwe Imana burundu hari ibyo ndakwemereye hari ibyo ntemera gukora hari byo ntakurekira gukora kubera uruwanje uruwahawe njyewe uruwo niguriye uruwo nacunguje agaciro gakomeye uruwo nashyize iruhande uruwo nirongeye uruwanje bwite therefore sinakwemera kugira nk'iby'abandi maze kuvuga amen kwibutse si kikindu cya Uwiteka Imana ntibikwemereye njyewe simbikwemereye abantu benshi baracyari mu ntambara ivuga ngo why not me agasanga ari kurwara intambara yo kuvuga ngo kuki kanaka ahabwa umugisha cumura kuki njyewe nawuhabwa cyangwa se nkuhabwa kuki ngomba gukura cyane kugira ngo nkubone kuki kanaka why me why not me why not ubona abantu bigereranya ariko n'ubuswa bwo kutamenya icyo uri cy'imbere y'Imana when you are specifically unique bagutreta inikema ntibagutrata nk'abantu njyewe sinago ndi Yohana sindi Francois ndi Masasu kandi ukomeze ni ko kuri unique rero imibanire yanjye n'Imana ifite ama rules ifite amahame ashingiye ku Mana nanjye gusa nta tubigira impaka urugero Imana ibwira Musa cyangwa ihishura Musa ko ari umunya Isiraheli kandi ubwo Musa yari ibwami ari umwana w'umuhungu wa Farawo ameze neza cyane he should say ibintu byanyu njyewe njya kubabarana no buriya bwoko babaretwa why me hoya njyewe rwose ibyo ngibyo uzatuma abandi but mu migambi y'Imana mizima byatumye atakaza kuba umwana w'umwakobwa w'umwami Farawo yisanga agiye gusangira kaga n'ubwoko bw'Isiraeli barimbata yisanga atawe hanze agiye mu butayu amaze imyaka 40 yisanga arashumba amatungo ataraye ay'umupagani w'umubanyanite yisanga gutyo ariko bisutuma arangiza asohoje ikimana muremeye so ntawe muresha ntawe muvukana ntawe mungana n'impanga kizogera kimwe mu nda ya nyina hari ibanza izindi zigakurikira uyu wa unique rero nimba wemera kuri umuntu wihariye w'Imana please emerera Imana igira ibyo gusaba idasaba abandi nanjye bishya bagabo emerera Imana igira relationship yawe iri unique urugero ntangiye akazi k'Imana numvaga nigiranya n'abandi navuga kanaka be abandi bana bagira visa bakagira buraya nge nta na passport mfite ndi impunzi eternelle abandi bana
turangizanya amashuri bahereko barongora babonye abagore njewe kano kurota fiance abandi bana urabona nyine ibintu byabo byoroshye haranye amashuri umunsi wa kabiri abonye akazi njewe imyaka ine ya chômage professionnel abandi bana mbona ibyabo biza byoroshye agasenga ari umuzayifu hari umuvuguvugu gutyo ukabona ravangikiranya leo kusali kesho boite leo petite kesho yesu ubona ari mu midugu gutyo ariko ubona tapfa ntarwara hanivuriwe noneho tangira kwifuza nk'abandi kidogo imana nambwiye no you are unique njewe kubera umugambi ngufitiye sinzemera kusa n'abandi nzagutreta mu buryo bwawe bwihariye nzaguhana mu buryo bwihariye nzagukara mu buryo bwihariye ariko uzaba n'umuntu wihariye nyuma maze kubarajya umurimo wanjye uyu mwaka mwakwemerera imana akabatereza mu buryo bwihariye mwakwemerera imana ikakora umurimo wihariye mwakwemerera imana igakora ibikomeye ariko bwazamo abantu bakomeye imana ishimwe cyane njye gusoma amagambo y'agahinda imana yavuze wenda imana yamfashe ukavana mu kintu Deuteronomy 3:2 umurongo wa 8 turamanuka tugeza simbizi aho imana tugarukira Deuteronomy cyangwa se 3:2 gice ni cya 3:2 Deuteronomy 30 turaza ku murongo wa 8 3:2 igice cya 3:2 umurongo wa 8 gero tumanuka nahabonye umuntu umwe asoba umurongo wa mbere waba ufite mikro cyangwa se bamutize mikro 32:8 mikro hariya cyangwa iyo wateguye cyane usome mu izina rya Yesu ubwo isumba byose yahaga amahanga gakondo zayo igatandukanya amoko y'abantu yashyizeho ingabano z'amahanga nk'uko umubare w'Abisiraheli uri 9 kuko ubwoko bw'Uwiteka ari bwo gakondo ye Abayakobo ari bo mugabane w'umwandu we rekeraho njye gusubiramo baravuga ngo ubwo isumba byose yahaga amahanga gakondo zayo igatandukanya amoko y'abantu yashyizeho ingabano z'amahanga nk'uko umubare w'Abisirayeli uri kuko ubwoko bw'Uwiteka ari bwo gakondo ye Abayakobo ari bo mugabane w'umwandu we aya magambo ari very strong icya mbere nuko Imana niyo itanga borders niyo itetermina aho garukira niyo ivuga ngo u Rwanda rurahangaha rugarukira ahangaha ni Imana idetermina border na frontier ikavuga ngo ahangaha zitwa Ubugande aba ni Abagande ahangaha zitwa niyo Imana niyo yadetermine nubwo Berlin n'abazungu bagiye gukata ibintu bakata na EKR nubwo cyatera ibibazo ariko still Imana yahaye buri bwoko gakondo yabo aho bazaba bagasabana bakagira umuco wawo so Imana yaza gabara iha amahanga yose some part of kugira ngo bahabe umva rero ubwoko bw'Imana niyo mwanduwe niyo gakondo ye Abayakobo nibo mugabane umwanduwe it's very key njye masasu nawe icyo bita gakondo n'umwandu ni kintu kiri inalienable sinzi ko inalienable kuvuga ngo you can sell everything except your inheritance urugero ari umugabo witwa Naboti yarafite umwandu we cyangwa umugabane we wari hafi y'ipale y'ibwami umwami yahawe arebye ka karima aragakunda asanga ari garden nziza ajya kubwira Naboti ambwira Naboti give me your garden nguhe amafaranga cyangwa se nguvunjire nguhe undi murima ariko undekere kariya karima kawe kari hafi haravuga ntibishoboka mwami uriya si umurima usanzwe uriya ni umwandu wanjye uriya ni heritage yanjye uriya murima ntabwo ari umurima any murima uriya murima ni wo mugabane wanjye ni umurage w'abasogokuru banjye nyamagabo uriya murima ufite ID yanjye ni wungize ntabwo ari umurima gusa kubera space ufite ikindi cy'umwihariko kudasanzwe oh uri umwandu w'Uwiteka
Wow, you don't get it. Not yet. Anabataravuga, mwami sukukusuzugura, but this is not just any field. It's my inheritance. It's me. It's my ID. Ntabwo natandukana n'umurage wanjye. Nicyo ababyeyi banjye n'abakurambere nicyo kiduhuje. Ndi kuvuga amagambo akomeye. Niyo mukondo wanjye. Niyo impuza n'abakurambere. So nyitakaje mbabaye sans repère. Mbabaye without any. Mbabaye igipfafa. Mbabaye ID yatakaye. Niyo mpamvu. Sinawutanga, sinawuvunja, sinawugurisha. Impamvu ntawugurisha n'ukurenze kuba ari umurima. Nibindi bintu. Nicyo kinjize, nicyo kizangira. Hanyuma umwami amenya ko yakongera amafaranga na bote atawuzisha. Yamuhindurira exchange ntiyabyemera. Asanga uyu mugabo atsimbariye ku mwandu we hakuna mwayingine tu. Arataha yicara gutya muri salo abura ibitotsi, abura na damage ari yaranje. Hanyuma abura uko yabigenza, abura yanga kurya, hararyama. Hamaze kwanga kurya arambaraye, yababaye, atariye, atanyoye. Umwami kazi Jezabeli arataha ku mugoroba arabaza, habaye iki muzehe mbona udame? Haravuga wa mugabo witwa Naboti yanze ngo ntabwo yamba kari make Virgile de nakabasekuruza don ikintu kitwa umurage ntawakigurisha ntiyakivanga. Ha Jezabeli umugore w'igishegabo version. Haravuga ya ba ba muri Isirayeli hagira umwami cyangwa hagira umwami muzima umurima ngo bawukwimye? Arambwiye acyarahire bitu ntiyaciye mye Jezabeli ndafidafi. Umwuka n'ubu uracyaha baba Jezabeli bafatira n'iby'abandi ku gitugu gitagatifu, nanjye ku gitugu kibuze gitagatifu. Aravuga we uwo mwami muzima wanze kurya kubera umurima uko ruwawe uko santinele. Wash, get out. I'll give you the field. You're gonna see get it. Hanyuma aragenda abeshya abantu, abwira abatware, batanga abantu babiri babeshyira Naboti, baramwica, bamuteye amabuye, bamuza ko ngo yatutse Imana ngo n'umwami. Oro muri Israeli kuvuga ngo watutse Imana, watutse n'umwami, niyo highest. Ibigo by'ibiri crime. Baramubimuregera, baramutera amabuye, arapfa. Amaze gupfa, Imana ituma Eliya agenda arebe Ahabu. Arambwiye Ahabu, wabaye imbwa kandi wifatishije. Undi ati umwanzi wanjye wamfashe. Undi ati ya, wibye umurima w'abandi, de wishe wamenye amaraso. Aravuga gutya, nta muntu w'igitsina gabo wo muri Ahabu uzahambwa. Bazaribwa n'imbwa bose. Kandi na Jezabeli amaraso ye yagahanga azagwa hariya nyine ku murima hariya. Kandi koko niko byabaye, ndetse we bamuhambye hasigaye agahanga gusa yariwe n'imbwa zose kubera bamusunitse hejuru. So umwandu cyangwa se umurage cyangwa umugabane cyangwa portion, mu Gifaransa avuga ngo la portion de l'Eternel c'est son peuple. La portion niko ngo bavuga ngo tugabure umurima viena daye tukatekate umurima wo mu mutara ufate no rusibe yabagabuye. Rero buri muntu agira kegace agace kawe nuko abone niko kagenze. Ngewe ndu mugabane uhoraho, ndu mwandu uhoraho, ndu mugabane we. Nyandi magambo nta wankoraho atamumpaye, nta wanandinyuka atantanze, nta wanangerageza ata ntamuhemukiye. Igihe cyose tukemeranye nawe, I don't care about men's approval. I don't care. Imana ikigushimye reka abantu. Muranyumvise ikintu? Imana ikikwemeye acana bato. Kuko abitwa abanzi none ejo bashobora kuba inshuti. Ça dépend n'ibihe. Ntibamenya abantu bahinduka.
Ya none agakakaza ngewe nzabantu bahinduka kabisa ngenze umuhungu shuti yange yari umuvuga butumwa za 83 ngaho akunda umukobwa ariko umukobwa yari umukobwa wa député barade bakomeye cyane umuhungu maze nyina w'umukobwa akinga urupango azana mabandi asukira umwana w'umuhungu amaze ashyushye azana mabandi ngo mukubite umuhungu yakizwe n'amaguru kuko mu babandi baje harimo mwishowe nicyo mukijije aratoroka aragenda ariko uyu munsi yarongo uyu mukobwa niyo umukwe mukuru wa nyirabukwe amuteye amaze ashyushye aramuvanga nk'umukwe mukuru wa mbere so ibihe birahinduka n'abantu barahinduka Imana yagusize nta utakurigata ndugu yangu kibazo ntushake abantu umugabo ngo yavudutse rukanga inyuma y'imbeba batise yawe arwaye ikimfura babona yirukanse yirukanse imbeba hari rukanga ngo agere hafata imbeba gutya babona hakiriho rimwe hera batino no yapfuye neza imfura irigata imbeba n'icyo arabwa ntago ntacyo mfana n'imbeba yaguye mu mata yange n'icyo kibazo icyo nkurikiye si imbeba nkurikiye iki na wa mbeba we nange mbeba ikibazo si twebwe nka mbeba na mata y'Uwiteka twaguyemo niyo azatuma abantu badushaka rero vuga ngo ndi umwandu w'Uwiteka ndi umugabane w'Uwiteka I'm the portion nimba ndi umugabane w'Uwiteka sinagurishwa de sinavunjwa trois sinatabwa quatre ntawancamo kuko ndi umwandu w'Uwiteka cyereka cye mu Uwiteka manuka ku murongo wa 10 ubwo bwoko yabubonye mu gihugu kidaturwamo mu butayu butarimo abantu iwawe inyamaswa zihuma arabugota arabukuyakuya aburinda nk'imboni y'ijisho rye nguko ikizukira gikangura ibyana byacyo kigahungiriza amababa hejuru yabyo kigatanda amababa kikabijyana kikabiheka ku mababa yacyo ni ku Uwiteka yari umuyobora wabwo wenyine uvuga ngo wenyine muri buvuze neza buvugiye hasi bireta cumbagira umva rero akaryoshye nta mana y'inyamahanga sema bien nisikie nta mana yari hamwe iri jambo rirakabaho umva yabasanze mu gihugu cy'ubutayu ari bonyine hari abatoragura ijambo rya nteye ubwoba ngo iwabo y'inyamaswa yabasanze mu butayu mu gihugu cyantamazi ariko nanone kibabaje nuko ni wabo wa w'inyamaswa mwebwe wenda mwavutse mukijijwe nubwo bitabaho ariko hari abantu bamvuye kure bamutoka mbari nshakubona bamutoka mbari bavuye kure abana bavuye hafi bavutse baririmba manangu ko wafasha abo si boshaka ndashaka bamutoka mbari bamutoka mbari babandi bahafi y'urumugina abo ni bo nshaka walayo uyu munsi urashanda mashakale haleluya bamutoka mbari abana ba ise na nyina bakoraga bacuwezi n'abarungi barubakiye abarungi mu gipangu barasanga kuva hano kugeza ku ndasago incanagarya n'ugucandagarya bagiye barasaze bacandaga nimero gucandaga kuva hano ku kibuno mugongo wose na trace wajya mu geography mutoka mbali bibiri vyangu nagusanza ahantu hitwa iwabo w'iki w'inyamaswa zihuma nagusanze ugiye kuribwa sha ndagurogota wewe nagusanze ahantu hari danje walahi nagusanze uri inyuma y'amakaziye ya sco na Heineken igiye kumera nawe nagusanze inyuma y'icupa rya mitsingi wasamye amaso tukura asa naho waguru nagusanze habi nagusanze wabo inyamaswa zihuma nagusanze amabandi agiye kumara bajya kubata abacupa nagusanze ugiye kuzafara cicatrice nagusanze ahantu mu butayu ahantu hakomeye hari hataba amazi
nagusanze mu bukene mu mivumo mu gutabwa mu butindi nyakujya nagusanza ho maze kumusanga ho ngaho ndakukuyakuya kalashanda nda subira haruguru di ndabona mwakijijwe subira haruguru kuri witsi ndabona subira kuri nani disa ngaho ndabona mwandabaye ya subira kuri disi afite mwana ya disi ubwo bwoko yabubonye mu gihugu kidaturwamo kubuta vuga amina muvuga amina iryoshye mwaje muri vyo mvuga amina mwaje mwiza mvuga amina ubwo bwoko yabubonye mu gihugu kidaturwamo virgin akitso kama mu butayu butari mw'abantu yagusanze nta nshuti nubwo bakubeshyaga ngo ni nshuti barabagukama gusa nta bantu bose ari inyamaswa gusa ariko bisa n'abantu iwabo w'inyamaswa zihuma nagusanze abasore bakugendaho nta n'umwe ugukunda bose bashaka kuryamana nawe kuko ndagacyoro ufite ntiwari umuntu wari ikintu nagusanze abahungu baguhana bakanabwira n'amakuru kariya uriya ni Croix Rouge arafasha genda nagusanze ntagacyuro ufite bakubonamo gusa nk'akayarara nagusanze iwabo inyamaswa zihuma bakutana inyamaswa zidafite n'umutima w'urukundo nagusanze udakundwa bose bakurya gusa nk'uko inyamaswa zirya nsaza piti nagusanze ntawe ugukunda bose bakuprofita niho nagusanze walahi shakati hanyuma rero zihuma arabugota arabusekiriza abushakira umutekano maze ijambo ryiza bajya bavuga gusa kubarongoranye arabukuyakuya kuyakuya ni ijambo batabwira abaseribateri ntabwo mwaryumva rirabarenze kukuyakuya ni ijambo birikoresha gusa kubashakanye ngo umufasha mwiza uzamukuyakuye kuyakuya ni ijambo ritaba umuseribateri ako kandako kukuyakuya ni traitement spécifique kukuyakuya ni kukuyakuya nyine amaze kumugota amaze kubagota arabukuyakuya kukuyakuya harimo bizu harimo embrassement harimo ijambo rikora ku mutima harimo kuririmba indirimbo z'umutima kukuyakuya harimo kuvugiza kukuyakuya harimo traitement kukuyakuya harimo kureba neza ukisinziriza kandi udasinziriye kukuyakuya harimo ibintu kukuyakuya harimo ubona umwana asigaye areba gutya arasinzire kandi ari muzima kubera wamukuyakuye kukuyakuya n'ugutreta vesha affectueusement votre iyo bakuyakuye n'igisambo cy'ikibandi kirasega kuko ntawe utagira umutima kuyakuyaje ifite imbaraga hanyuma virgile aburinda n'imbone uraziriya comparison is strong comparison I mean eyes apple eyes cyangwa imbone y'igijisho nicyo kintu kimwe umuntu arwanaho bakubita igisambo kikajya mwani magambo piga fasting lakini ndekera maso bamukubita babuyanga bajye kumwica ariko ubona apfa gutya kubera imana irakaba ifite ubwenge imboni y'ijisho niyo life wakoze kumboni y'ijisho ntacyo ubusigaranye imana avuga ngo nakurinze nkurinda nk'imboni y'ijisho maze gutoragura ahantu hatabarwa abantu maze kugukuyakuya maze kugukikira maze ndakurinda nk'imbone y'ijisho quelle sécurité abantu hazanga bazamura ibipangu na za agent sécurité ariko nta muntu n'umuri secure kuko kugenda ukira benshi ni kugenda utamenya abazi nabo wiyongeza nabo baba mubaza kwica the security is very relative uretse n'abantu bagurinda president wa kera ni wajyaga cy'umugani
ariko ngo yaryamye abodigadi bose n'abacunze badasinziriye ntibabuza imbeba n'inyenzi apana inyenzi zo mu ishyamba ndavuga inyenzi zo mu nzu kumugendaho mene magambo abari half dead mene magambo abari insecure rema insecure ngo hanyuma yabyuka akaba president hagati yo kuryama abatari president no kurangiza kubyuka mene magambo kuko nta ubuzi ko yabyuka ababudigadi bacunga ntibacunga hagati y'ibitotsi ashobora gusigarayo aya magambo urayumva kandi ubwo hanze n'indana pembeni hari ama machine gun hari ama apara kutia pua hari imbunda zifite amaneti ultra viole zibona no mu mwijima ugira gutya ukabona aho warasame apana milimetre musi ya milimetre nano ukaba wahamye umuntu ziri hanze ariko nta na zimwe zijyana mu bitotsi hagati y'igihe yatangiye kugona n'igihe azavuga ngo muzane icyayi hagati aho hari maboko ya nyagasani nyagasani we ariko abarindwa nk'imbonejisho iyo baryamye bararinzwe iyo bagenda bararinzwe basinzire bararinzwe kuko barinda ntahunikira ntasinzira yes zamura sasa 12 11 zamura nguko ikizu gikangura ibyana byacyo kigahungiriza amababa hejuru yabyo kigatanda amababa kikabajyana kikabaheka ku mababa yacyo iyi image aigle ko ari danger urabona za ndege z'abanyamerika zijya zitwara y'amakaro zijya zitwara n'imodoka indani uragira ngo usanze idubu igize gutya ku bana bacyo nubwo waba winywesha urumogi ntabwo rwose ntabwo wagitinyuka uwiteka atana amababa yawe bwana sivyo sana atanda amababa ye he extended safeness security atanda amababa ye ibyana nk'uko ikizu utakinyaga umwana wacyo niko utavana uwiteka niko batakuvana mu biganza by'uwiteka agukikije nzamura 12 niko uwiteka yari umuyobora wabwo ubwo n'ubwoko washyira izina ryawe umuyobora wavuga utavuga niko uwiteka yari umuyobora wa wenyine sasa ijambo ni kuvuga ngo ntawamfashije nta mana y'inyamahanga yari kumwe nabwo aha rero niho ngiye gutinda y'abantu bakiri abakene banameze nabi bamenya imana bayimenyayo uko bagenda bakomera muri yo bagenda bitiza izindi mana zitabakomeje iyo utangiye urwana n'ubuzima wenyine mu domaine zose nubwo waba ari umukinnyi w'umupira utangira witoza la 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 ta wataye kuva muri stade ya Kimironko ujya muri stade nkuru ujya kukubwira urabona nta utera imbere adafite imiti hano dufite umusaza uba Nyamirambo hagira kafe ye kandi ubwo utangira gukubita defendi yari hano buriya abantu bapfira igihe bakakwiye gukomera utangira akazi kawe ucuruza amakara ukagura amakara ukagira sake y'amakara ukajyana hariya wajya utangira kugiramo uva mu makara uzamuka uzana ikamyo y'amakara watangira kujya Dubai kukubwira inshuti za Dubai ntawe utera imbere ngo atere imbere cyane atavanzemo akantu kandi ubwo utangira gucuruza ntiwavanzemo akantu ariko akubwira ko aho ugeze kugira ngo uzamuke hejuru uva nyuma ntawe Imana yatangije itakomeza ibyo yatangije ayo niyo makosa tekinike abantu bakora
tangira yubaka salon de coiffure ntoya ikiritse yamara kugira ebyiri bakamubwira no urabona hari umukecuru wa Kibungo akogoshe akagugira nk'akantu nakwambia bari abantu bose mucuruza hamwe ku bose bafunga gukomeza ugiye gushaka ubufasha bwa ya magambo ngo wenyine bwa ijambo ryari ngo wenyine nini magambo witeka wenyine niyo mvanya unarindi nta mana y'inyamahanga yamutabaye ni gute uyu munsi maze gukomera najya gutiza inyamahanga imana ntazi. People borrow gods and forget the real God who starts stuff since the beginning. Je kubera ku buryo Imana ikora. Yafashe Yosef imuvana mu mwobo bajye kumwica. Imujyana Egiputa. Imushyira mu nzu ya Pontifa. Bamubeshyira ko yabengutse cyangwa se yakunze umugore w'abantu. Cyo cyaha cyari kumwicisha. Kuko kutinyuka umugore wa kapiteni komando ushinzwe kurinda Pharaon bisobanuye ngo watinyutse wagiye kure cyane. Ariko Imana iramurinda ntibamwica isiga mushyira muri prison. Kandi prison ya executive ibintu birarutana buriya na prison executive na prison house. Agiye muri prison executive ava muri prison executive no buretse buhoro. Ageze kwa Pontifa. Pontifa aramuha ifunguzo zose. Izi ngizi ni za depo A, depo B, izi ni za nani. Ntacyo njyewe nzakora usibye kurya no kuryama. Ibindi byose ndabikureke, uri manager general, ibi byose. Funguzo ya iyi ni depo, iyi ni sukari, iyi ni nani, uyu ni umurima, agira atya. Noneho umudamu wa Pontifa wa Pontifa aramwegera arabwira sha agahungu ahubwo ni mubi cyane. Iyo ni imvugo nziza bita mu Gifaransa euphemism, ni ukuvuga ngo ikintu ukakivuga mu buryo bw'Igifaransa. Muri Gifaransa kiryoshye bavuga ngo euphemism, bavuga ngo aho kuvuga ngo je t'aime, bavuga ngo je ne t'ai point, habo nkwanga. Yani ni imvugo isa na style. Nuko akubwira ngo je t'aime, akubwira ngo je ne t'ai point, mane magambo ntabwo nkwanga. So umwana w'umuhungu yari kuvuga gutya, mbega ikiraka. Ariko kubera we yari yarabonye Imana yonyine imugeze aho ageze itavangiwe n'izindi mana, yanga kuhemukira ya mana yatangije nayo kugira ngo yihe Imana nshyashya yitwa aho ugeze ntabwo ari wagejeje. Wo guhemukira wo kuvanya ahandi kure ageze aho ngaho ugeze, kuko aracyafite izindi nzira za kure cyane. Kamunisikiba aho ugeze ntabwo wagejeje, nubwo uhita hatoya hari inzira wagenze. Iyo mana yakugejeje nta yindi mana yayifashije. So yatangiye umurimo mwiza muri wowe, izawurangiza, izawusoza. Uyemere gusa itayirangiza abikora. Ariko ushobora no kuvanga izindi mana hamwe wakomeye, unakopesha Mungu mwingine. Yosefu ajya muri prison, ariko kubera ya mana itagicishirizamo ikintu ava muri prison ajya muri primature. Nta matora. Wonderful. Nawe uzava ahantu ujya ahandi nta matora. Ni ku Uwiteka yari umuyobora wanjye wenyine, nta mana y'inyamahanga yari kumwe nayo. Umuntu umwe yarambwiye masa, nta mukozi w'Imana ukomera adakoze business. Urabona bariya bose mazina buriya bafite ikintu cya source iruhande, barakora business ikomeye, bari muri petrole, bari muna. Nawe gira ubwenge, gira ubwenge, gira ubwenge. Hari iminsi kurya no kunywa byari ubuhamya, sinagize ubwenge. Uyu munsi ndya higatabara nkubaka, ntagira aho nta mukodesha,
nibwo nabyira impunyenye amafaranga ntagize kurya no kunywa no kwambara ari kibazo ubwo nuba ari ururumba Imana yitangira umurimo irantoragura inzana nsanga muri Kanyanga rutuku ibuvira n'ahandi isanga Kinshasa ngiye kwicwa n'inzoga n'ubusambanye ndwara imitezi inshuro 10 mu mwaka umwe nta byiringiro papa yarahebye n'abantu ingiro umuntu muzima ndagufasha uyu munsi ariko ntabwo uzavuye ntabwo yansanze mu rusengero ntabwo yansanze kwa pastori sino umwana wa pastori yansanze mu kabandi yansanze ndere gofe karate muri shotokani ndere umugeri yansanze ndibande muri Kinshasa iranyoza ingira umuntu uyu munsi ndagufasha nijoro ingira umugabo ingira se w'abana batanu none nje kwivangira nguze babyiza gukungura gukungura ukuze gukungura nini ni ukwitwara sinzi ubwo n'ubuhemu initire ntabwo amafaranga yamvangira ataramvangigiye kurya no kunywa byari problem none uyu munsi ngufite nawe mfite ubwoko nkawe ndagira nkaburara nibwo nahemukira Imana it's too late too late too late too late nta mana y'inyamahanga yari hamwe nayo intabara nta mana y'inyamahanga yari hamwe ivana mu nzoga narapfuye ijwi sanikiyoni nta mana y'inyamahanga yari hamwe nayo ntangira guhamagarwa ntazi icyo zaba cyo nta unama yampandi ijambo nta mana y'inyamahanga ntazi ko nzarongora ko nzabyara ntazi ko nzaba umugabo nagira ijambo none uyu munsi ndafasha amahanga ubuhemu bwararenze too late to betray God it's too late impamvu kubera ko yari yonyine ntabara kubera ko nta banyamahanga yari hari ntabwo nzajya gushaka indi mana y'inyamahanga none uyu munsi yarakoze umurimo ni ukwivangira nimba itaratabawe icyo gihe tuvuga amina ntimuranyumva neza nimba itarananiwe cya gihe nimba itarikopesheje cya gihe ndimubyumva bamwe ariko abandi barabyumva njyewe navukiye mu gihugu aha mu Rwanda ni umunyarwanda version original nyine mutoya ndahunga nge ni impunzi yavuye mu Rwanda ndi muzima so I know this country I missed it for almost 40 years nagende gatoya ariko kameme I need the country ngenda mbaho without any ID ukambara ipantaro mugatuza gutyo kajya gutyo katera gutyo kugira ngo ngwa nuko njye gukira umunyarwanda kandi ubwo ndu Rwanda rwo ntirushaka Kongo iranyanze I'm nowhere kavuga mangara akaze adafite akisa kugira ngo mfite n'umukongomani ngo shimisatsi sana inyoni yanyagiye mu mvura ariko still bakanyanga ndakurikiza examine n'abandi bose najya kumanota bakambwira wowe nubwo watsindikiye urigirije uri umunyamahanga wowe kajya guhembwa buruse namba ya maneti y'igikara kugira ngo nde mfe kuba n'akazi nigirije ukundi kandi bakanambwira nubwo ugira gutyo uri mu Kanyarwanda tu so naka uri ku Rwanda banyitirira sinajyayo sinagerayo sinakandagirayo uyu munsi mfite passport nakaranga umuntu ka kudashima biragapfa yampaye igihugu yonyine nta mana y'inyamahanga itabaye kukimba uyu munsi najya gushaka indi mana iza kurya six wabyumvise yagutoraguye irakwiremera ikugira icyo uri cy'uyu munsi it is too late kujya gushaka indi mana iza gutabara imana itarahabaye igihe byari bikomeye igucisha mu ishyamba nimo ararwanya urugamba bagapfa ibumoso n'iburyo uyu munsi ukaba uhagaze gutya kandi atari ukuzi gukwepa n'uwakwepa ntakwepa urusasu ukaba uhagaze gutya
kana fragment kurimo wagira ngo barakuremye uri bogar kandi ubwo harabafuri bumoso harabasimbutse buryo kamaguru icyo gihe irarinda uyu munsi shaho maze gukomera maze kuba afandi uje kwikopesha imana utigeze inshasha nzamurira di 13 wenda batagira ngo ndikubeshye 13 yarabazamuye ibutambagiza mu mpinga z'imisozi yo mwisi burya burya umwero no mu mirima abuha kunyunyuza ubuki ubuki buva ubundi buva mu ubuki ntibuva mu rutare buva he buva buva mu mizinga buri aba urumva ubuki buri special ubuki ubuki buva kuki ari bavuze iki ngo buva he buva he ubuki buva mu rutare virigiri n'amavuta ya Elayo yo mu gitare kirushaho amavuta mumbwira ubuki n'amavuta ava mu rutare c'est ni danger nzamurira di 14 n'amata y'inka n'amata matamu ayo naki n'amata n'amata abuha ibinure by'abana b'intama n'amapfizi y'intama y'i Bashani n'ihene n'ingano zihunze zirushaho kuba nziza nuko nk'uko urugimbu rwo ku mpiko rumeze mu Ruheburayo byanditswe ngo ni urugimbu rwo ku mpyiko rw'ingano yanyoye vino yenzwe mu maraso urumva nyine ko hari n'umuvure nzamurira di maze Yeshuri Yeshuri ni izina niyo mvuga ngo Yeshuri washyira izina ryawe maze kanaka arabyibuhasha amaze kubyibagira ate mukimbwa yanze manika wireba arabyibuha amaze kubyibuhagira atya umwana wahaza kubita inkongoro umugeri atazi ko ejo zakenera amata amaze kubyibuha ishuri atera umugeri arabyibushye virigiri arahonjotse uzi guhonjoka ni ukugira ahantu wagerageza ngo iki rukinjira cyangwa ukabona hano hari imihiro nk'umwenda wa le badateye gutya ifite nani gutya afite imihiro afite za pli tekinike mu ijosi niko guhonjoka uruhonjotse hano hari uhonjotse mu rwego nta example mfite hano mwese nta n'umwe wenda hari ababyibushye ariko nta uhonjotse guhonjoka ni pili ni umuntu ureba gutya ukabona amatamatama wamutunga gutya n'urwembe yacika muri 20 metre kubera arahonjotse urarembekereye ako nakandi maze areka imana yamuremye aha rero niyo histoire itangiye guhindukira amaze kubyibuha no guhonjoka agira ate areka imana yamuremye umva rero asuzugura igitare cy'akazi ke cy'agakiza ke thank you bamuteye gufuhira imana peti i z'amahanga bamura karishije ibizira bagiye kwikopesha says batambiye amadayimoni batari imana nyakuri batambiye imana batigeze kumenya imana nshya vuga cyane imana nshya zizaduka izo basekuruza banyu aya magambo ngiye kubwira iki kintu igihugu muri za 1949 habaye revival iriya bita East African revival iriya gahini abantu bashatse imana bagenda amatimu abakecuru bakagenda kasa kilometre a pied nge nahuye n'umugabo wabwirijwe n'umuntu wavuye mu Rwanda ekipe yavuye mu Rwanda n'amaguru kugera South Africa muri iyo myaka za 40 arambwira ngiye u Rwanda 40 bari abasaza bagahini buriya bariya bajya rivari bajya bita ngo nabaka kubera fire
bagenda amaguru ba evangelize bamaze gutambuka kubera iyo revive itagize imizi no teachings idusigira amazina meza ndagije imana habyara imana rukeke imana kazarusenya niyo gusa wakaremye ni ukagira kirangangla idusigira amazina gusa habyara imana ategeke imana niyo mana ariko the reality people never change ariko asigara kandi kidini kameme nubwo atasigaye umucyo hasigara idini niyo mpamvu ubona kwizera imana mu Rwanda atari igitangaza kandi abantu bashaka guhemuka ariko mu byukuri harimo rasini y'ubumana kidogo maze abahungu ngo baryoherwe ugasanga umuntu agiye kwiga ibintu bya Rose Croix amorse agiye kwiga ibintu bya mahikari agiye kwiga ibintu bya sanga umuntu Freemason ugasanga umuntu agiye kwiga ibintu bya agiye Bugande bamuha abarungi n'abatwezi ntabwo ari ijambo ry'ikinyarwanda abatwezi n'abarungi imana z'imisozi gutyo barazubakiye abantu bagiye mu bintu bitabaho basekuruza banyu batigeze kumenya izo mana zadutse nshya mwagiye gushaka ugasanga umwana agiye mu Buhinde hazanye ibintu bitabaho from India zamurasha igitare wavutseho ntukikibuka wibagiye imana yakubyaye 19 uwiteka yabibonye bimwangisha urunuka abahungu be wa mwandu murabona abahungu be n'abakobwa be bamurakaje yarabibonye bimwangisha buriya more you love more you hate muranyuva bibiliya ngo umuhungu witwa Amon yifuza mushiki we basangiye se badasangiye nyina ariwe Tama mu giswahili bavuga neza ngo Amon akapata Tama kwa ajili ya Tama umukobwa witwa Tama ariko ari mushiki we badasangiye nyina ari mushiki wa Absalom nawe Amon yifuza mushiki we cyane mugeze aramubwira nushaka kumubona irwaze maze niwe irwaza ubwire papa asunike sister aze guteka akantu maze Amon ari irwaza atuma kuri se maba meze nabi baramubwira umwana meze nabi hanyuma abwira papa ndarwaye bishoboka unyoreze mushiki wanjye azantekeraga agato akazanire nkarye agatsima ni gute di agatsima kavura indwara iyo ni indwara muderegani ivurwa na de malaria kandi cyakabiri agacucu kacu rero katamare karaje tri gatetse umutsima cyangwa se gato karangize umugabo yiryamye mu cyumba aravuga nzanira hano ndire mu kiganza cyawe ndarembye gafashe plato na gato kagiye mu cyumba basora abantu mwese hanze iyo ndwara barya gato mu cyumba abandi basora iyo ndwara baza karagenda nako kagereyo mwene nyina aramusimbukira amushwanyaguza umwenda w'isugi abami abakobwa bambaraga bibwami white clean baramushwanyaguza imyenda arambwira wowe ukuri cyo cyangwa muri Israel nzaba uwande igifu nanjye nzaba uwande isugi yatakaje ubusugi umwana wa Dawidi nzaba uwande nimba unyifuza icyo gihe bari byemerewe nsaba papa undi ati kakimya mbesiri hapa ni nguvu haiko maombi ni oda amufata ku nguvu mushiki we kandi ubwo wari umurage w'icyaha Dawidi yari yakoze nawe yafashe umugore w'abandi witwa Batseba uri umurage uratemba no gutakunda karandira akora kabisa hanyuma afata ku nguvu mushiki we bibiliya ngo amaze kumfata nguvu aravuga soka undi ati
icyaha cya mbere cyo kumfata ku nguvu cyari grave. Iki cyo kunsora kiri even worse. Kiri basi yugira ku cya mbere, ariko iki cyo cya kabiri cyo aramubwira, abwira umugaragu we, ndavuze njyewe power nje. Bibiliya bibiliya bivuga, bibiliya bivuga ngo urwango yamugiriye nyuma yo kumufata ku nguvu rwarutaga cyane urukundo. Niyo mpamvu iyi Imana ifuha urukundo itugirira ni rwo rutera ifuhe rikomeye danjere ishobora kutwicisha kubera ifuhe ryayo. The love buriya nta muntu n'umwe ku isi ukunda adafuha, puisque tout amour est possessif. Niba ushaka kubona ukonsa kora ku mudamu wanjye uzambure. Niba ushaka kubona ubwiza cyangwa ububi bwanjye, more I love her, more I possess her, more I possess, more I can be angry against anyone who touch her. Buriya ukunda arafuha, kandi fuhe si cyaha. Ingaruka zayo mbi cyangwa kutayimetiriza nicyo cyaha, ariko ifuhe ubwayo Imana yitwa Imana ifuha. So rero please ntimugatube Imana itwanga urunuka twe bahungu bayo, abakobwa bayo, ndetse umwandu wayo n'umugabane wayo. Kuko more you are loved, more you can be hated and crushed. Umukobwa yarambwira arira cyane, arambwira arira padre kuki Imana ngirira icyaha, kuki ngirira icyaha. Nakugize ite? Arambwira inshuti zanjye zose twabyirukanye ni njye wakijwe muri bo, ariko none maze gukizwa maze amezi atanu nkijwe nsanga ndatwite. Rimwe gusa rimwe abandi bahora babihoramo buri munsi, rimwe gusa rimwe gusa kuki njyewe igize icya. Ndavuga iragukunda cyane bituma witakwemera kugera wikubaganye. Simple. Hari abarokore benshi bitwaza ko ubona basa navuga Mana why abandi baracyumura ntibabafate, njyewe natrisha gusa njiga ikayi itarangiraho prof akamfata zero kayi, kuki njya mfatwa? Ni uko ukunzwe cyane ifuye igufite indi yakwemera ko usa n'abantu. Ndabikubwira nubwo utabikunda cyane, impamvu Imana iguteza ibyago suko kwanga nuko amafuta igiye gukora iyo itakwihanganira. Umva ko Bibiliya, umva ko Imana yabwiye Dawidi, aravuga ngo Dawidi nakusanye nawe isezerano bihoraho, aravuga ngo abana be nibitwara neza nzababera papa bambera abana. Arakomeza aravuga ngo ariko nibamvira nibancumuraho sinzabata, kubera Dawidi mfite n'isezerano nzabakubitiza inkoni z'abana b'abantu. Inkoni zadukubita ni ukubera kwitaduta, abandi ntibakubita irabata, biradukubita kugira ngo 20 de aravuga ati nzabima amaso nzareba iherezo ryabo uko rizamera, kuko ari ab'igihe kigoramye cyane. Ninde wemera ko iki gihe kigoramye cyane? Nigiye kabisa, nanjye ndemeranya nawe kiragoramye cyane. Reka mbere icyo kigoramye cyane, twebwe tubyiruka turi abakristo bashyashya, umva ko batubwiraga abayobozi bacu umuhungu ajya atanga afermisma igishe inyico zibanza zice bande undi muhungu uko ibyo ngibyo birakijijwe, ariko umuhungu yirinde kujya nayigisha abakobwa kuko wenda yazagwa. Noneho shefu yatavuga gutya umuyobozi wacu yabona umuhungu ari kwigisha umuhungu akumva ari safe. Uyu munsi byaragoramye cyane, mwanyumvise se? Twebwe tubyiruka batubwiraga nushaka kugira discipleship training cyangwa kurema abandi bigishwa, please uzirinde kwisuka abakobwa kuko on ne sait jamais
wagindeje ngiye ugasanga ibyari affirmisema bibya ubushuti bindi n'ubusambanye. So therefore irinde kandi koko ugaha umukobwa affirmisema ya mbere pa yakabuka mushira kundi nge nusaje karaka ko akaffirmise ese wankomeje wowe enda kure na amategeko utagatifu. Wasanga umuhungu ari kwigisha umuhungu kavuga sawa hariya ni sawa ariko ibihe turimo umva kubanditse nzareba iherezo ryabo uko ribera kuko arabi gihe muri iminsi ari umuhungu n'umuhungu ntabwo ari sekirite ubwo ari umukobwa ntabwo ari sefu ubusambanyi bwashanje forme kubera ibihe biragoramye cyane. Kera wageraga mu nzu y'Imana ukavuga ahangaha ntawasitarira abakomereka cyane bakomerekera mu nzu y'Imana. Kera watinyaga kujya mu nzu y'Imana ufite ibyaha ababijyamo cyane n'ababyujuje. Kera watinyaga Imana kuruta amaso y'abantu. Kera ntabwo pastori yari kudisikita akaba yageraho divorce ariko ubu ngubu abata abagore benshi harimo abashumba ibyo bigoramye cyane. Kera hari umapasiteri kwambara umwenda wa umukondo uri hanze gutya mama pasiteri ngo ni modeli fashion ariko ubu ngubu mama pasta za depan imboga. Kera ibihe byaragoramye cyane kubona umuhungu umwana w'umukenya Afrika generasiyo ya mbere ayobora Amerika cyari igitangaza yahaguruka yajya kurangiza manda hafi akavuga ngo mu murage nzasigira Amerika nuko itegeko ry'abatinganyi riciyemo niwe umurage asigiye Amerika umurage urumva ibyo bitaragoramye wongeraho cyane. Kera umuntu yakundaga undi akamukunda bidaciye amafaranga ariko ubu ngubu ni televiziyo ni video ni vira. Kera umuntu yatinyaga gusambana mukiri fiance ubu ngubu seze bikiri basigaye basezeranya abantu bafite amezi munani hari umwisha wanjye hari akoze mariage umwisha wanjye akora mariage samedi umugore abyara dimanche kandi atari ba muri nakwambiye kwereka bisa mon propre neveu ya masasa umwumvaga w'umusirikare wabaga kwa kabira n'ibindi uriya ni neveu wanjye n'iryo masasa ufate n'iryo rya papa yafashe ya sekuru yakoze mariage Saturday hariya turahangarukiri urumvaga turamutwerera n'igipagani nyine uri anko nyine uri anko ndakwindi wabigenze Saturday umugore indigera bajya mu rusengero gutya Domini Vobiscu amskera tuntum pringi dukora mariage gutya bava bajya kakiru barazunguruka saa 9 bugiye gutya saa 10 ko bava muri danse gutya umugore aremerwa ajya kubyara direct yabyaye dimanche mu rukera kera yakoze mariage samedi padiri yabuse na yambaye n'agatimba gutya na ndumbu hapo ibihe byaragoramye cya kera abantu batinyaga Imana ubu ngubu batinya igihombo n'ubukene byaragoramye cyane. Hari abana batarimo umurava cyangwa se umwete no gukiranuka zamura vente wenda nangirizaho bo banteje gufuhira ikitari Imana nyakuri bandakarishije ibigirwamana byabo by'ubusa umva de nange nzabateza ishyari nurabona umuboyi wanyu yabaye meya wa Gasabo wagiye kumushakaho indangamuntu umuboyi wanyu umwanyu vise neza mu bintu Imana igikora ifata umuntu w'umuja wanyu umushumba w'inka zanyu akaba ari we uzungura ubutunzi bw'inka mugasigara mumushakaho amata uruzi kujya gukamisha ku mushumba wanyu wenda mwebwe mwavukiye mu mujyi ntimuzi umushumba wanyu ari we ubakiza ubworo umushumba wanyu ikintu Imana igikora ifata ishyanga ritari ishyanga
ikarizamura igute uzikubana gakobwa kaje wanyu ga server gakarongorwa numuhungu wagukundaga ukano kajya mu buku ubigenze ute kamukunyaza uzikubona umuzamu wanyu aza kubasura n'imodoka uri kuri moto tumanyu pise nezi bi nikode uzikubona bodyguard wa gucunze mu ishyamba ari we afande ugomba kujya rujya imbere ye kandi uramuzi umutuma asirwe agira gutyo kwotorwa urutyo gutya ahagara gutya noneho wo ugasanga atavuga gutya mu modoka irimo basize umwotsi wa mugani fime we pita ugapita nyine ugire sute ikintu Imana ikora iguteza ifuhe izamura umuntu utari ubwoko ikazamura the people who could despise nanje nzabateza ishyari kuba utari ishyanga ry'ukuri nzabarakarisha gukunda ishyanga uzi kubona umuntu wa kopura ku rupapuro rwawe w'igicucu bajya baza ngo rimwe na rimwe rimwe kongera rimwe ni gatanu kubera ubwongo bwa bavuga ngo rimwe kongera rimwe rimwe kongera rimwe ni gatanu kandi ubwo ngo yatekereje kubona rero uwo nguwo ureba ku rupapuro rwawe ari we professor PhD wowe ugomba gutanga tepe yawe kuri uwo ubu uravuga uti bagenzwa ishyanga ridafite ubwenge bararindushishije ibi si ikindi nshaka uyu mwaka kuba ubwira iki kintu ndangiza iki gitondo mwakoze kwihangana uyu mwaka please ntimutere Imana ifuye uyu mwaka aba babone ko mwiyeguriye Imana mutaryarye uyu mwaka reka abantu babavuge nabi whatever I don't care abantu bo bibeshya ku bandi ariko nibura mwe ntibibeshye n'Imana uyu mwaka ndashaka ko abakubona nuvanga yumva atewe isesemi atinye uyu mwaka ndashaka ko nari bivuze ku banywa nimugoroba ndashaka ko uyu mwaka n'ikiraka Satani yari kuzana niba kimubwira ngo babwira ngo tugiye kwa kanaka ababwire ngo mushake ahandi uriya mu mureke yarenze umurongo murabyumva ndashaka ko uyu mwaka n'amakoperasiyo zindi baguha nazo bivuga ku banywa haru niba ashaka gutyo umuhungu yarambwiye ndi gushaka umukobwa warugezweho muri karti ntajye kugenda demanda arambwira rene usisubutu uriya yarenze umurongo ndise kubera iki ntabwo unzi njyewe kina karate dore nzi kubyina senge ndaga nk'uko mujyi komata nkunda kandi nzi kuvuga arambwira uriya ntabwo yagukunda masazo arambwira why nzashyiramo igikeri nshyiremo bije arambwira nubwo washyiramo iki none umuhungu akagendamo unafite asirambwira ndigusha kusuzuguye umukobwa ki wanyanga urabona ndi mubi arambwira si ikibazo cyo kwanga n'ububi yarakijijwe ndavuga ngo ibyo ni biki yaba ni by'umuprotestant by'umuporo hariya azambona muherekeza ku materaniro bwa mbere ngira ngo bizacamo de ntona umurongo tuwa ntanga kado senke ndasura wapi ndahibu sisi ndingenga wapi seti nsanga umwana uko iminsi igenda ntahinduka kandi abandi bose nabasuraga nka 20 gutyo mbasura ntaravuga icy'ingenza bagasanga narafashe wowe uko iminsi igenda simushobore wa muhungu arambaza ko wagiyeyo hari icyo wagezeho ndamubwira nza bitakuya tu arambwira sawa nakubwira uzakuka amenyo niko yambwiye kandi koko yakutseyo uzakuka amenyo nubwo amenyo ntabwo nzi
mwana nshiramo amafaranga nshiramo visite nshiramo mushiki we nshiramo mwene nyina ngora commission sous-traitance consultance umwana arananira kabasa why is this lady so buri hari umuntu uvuga no ariko uvuga ngo mu minsi za mbere azavuga wi ariko hari uvuga no ukabona nuye iminsi kugenda ntabwo ihindura nuye nicyo cyashobora uzi ko mu bantu batumye amenya imana arimo kubera nasanze uyu mwana avanaho imbaraga zinshobora sanga nawe siwe n'umurimo n'umurimo uvuga no kandi umurimo ntahinduka so nuye izasigara namaze amezi atandatu ndi niyandikishije nta kivamo umuhungu arambwira aha numaze amezi atandatu warafashe nakagurye gusa ariko akagurye gusa kamize umugabo w'ubwenge ushoboye kuvuga no iminsi yose niho nakutse amenyo mbivamo wa muhungu arambwira aha sinakubwiye kuzakuka amenyo ntugaruse n'ibihanga ndabwira ariko di uzi ko ari byo kananiye kabisa ndabwira hari abandi se bashyira ati twese twarahakukiye twese kandi abahungu bari barashashiriye nyine kubera this lady no Jesus kandi ntabwo yaryajyaga ku mana ye so rero yagwa neza tukagira ngo kugwa neza ko kuzabyara ikintu ariko jantise ntabwo ari nativite kubagwa neza adatera imigeri si uko aba yoroshye ni uko azi icyo yemeye n'uyu munsi yararongwe n'umupastori ndamuzi rwose ariko yankuye amenyo icyo gihe yarayakuye naremeye navuyeyo uyu munsi turabonana nyine nk'abakozi b'imana nyine sosikego turabonana ariko naramwemeye naraharuye ndatera wapi ndashyiraho isuka agafuni wapi amenya ntabwo wavuga no utaramaramaje mu kumenya umugabo uvuga no nta mbaraga ufite wowe zatuma uhangara n'uwaguhamukiye kereka ufite umuntu muri wowe ufite strong ubukristo butarimo umwami umuntu wamaramaje wahisemo buvuguvugu ntuzashobora abahungu uri umukobwa ntuzashobora abakobwa uri umuhungu ubukristo bwaje ante gutya bugira gutya ivi satani agucamo ni ikiso cya satani ariko wamaramaje no aho kugira ngo usambanye uzasambanye intumbi yanjye ntakiri muzima ariko ngihumeka aho utafanya kitu kandi koko ugasanga uwo yemeye aramushubuje uyu mwaka rero ndashaka abaso n'abahungu biyemeza bidafite ikivuguvugu abahungu n'abakobwa baha proposal kugeza ubwisigira ubwoba kuvuga ure mwake shaka abandi kabisa satani akabwira amadayimoni ule musigusi na naza mumwitaze uriya we naza anga arabamaraho kuko abamarayika bari iruhande rwe barabakora feri ndajya kubereka umurongo umwe munyihangane mwa minota cumi murayindije thank you shyira matayo shyira ka kandi kanyuma sha shyira ka matayo umwanzi arongera uyu ni satani ugerageza nde yesu umwanzi arongera amujyana mu mpinga y'umusozi umeze ute muremure cyane amwereka ubwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabwo kuko ubwami bushobora kuba ariko udafite ubwiza bwabwo nine aramubwira ati biriya byose ni biki ni ubwami ni iki thank you biriya byose ndabiguha ndashaka ko uyu mwaka satani navuga ririya kintu umusubize nka yesu this yesu aramusubiza ati genda kuko handitswe ngo uramye aba ariyo kugeza ubwo satani avuga uriya ni ubwa mu isi n'ubwiza bwayo uriya mukobwa ni ubwa mujyana na kasero nubwo wamujyana hehe nubwo wamujyana pari
nubwo wazana Rolls Royce ukayimuha uriya nubwo wagura Range Rover ifite namajwi uriya nubwo wamujyana he uriya nubwo wamuhinzu Nyarutarama igeretseho nindi ukamuha isi n'ubwiza bwayo azakubwira ngo toka mbere yangu kuko handiswe ngo nzaramya Uwiteka Imana yanjye niyo yonyine nzako niyo nzakorera yonyine hayivangira ntayiharika ntayihemukira ndashaka uyu mwaka abantu nibicara gukora kompu bavugane bonyine uriya we yarenze umurongo yarapayutse mami ni igicucu iyo bita umusimu ntimushyiremo kuko iyo koperasiyo ntayibamo bonyine baguvane hari intambara zidukira zitaraza kubera ziba ziyaranje ndashaka uyu mwaka bakuvugaho ngo uriya aramye Imana gusa niyo nyine akorera jamu mujye mu kinyarwanda ngo mumuveho urumva jamu mumuveho menwa mumwace asharibika nari ngiye kubasaba ngo dusenge cyangwa se turamye Imana cyangwa tugire ibyo dukora kigaragaza ko tutayivangira ariyo yonyine cyangwa sinzi icyo nabasaba akupewa sifa wastahili heshima zote wakuabudiwa wakuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu na utukufu heshima zote Mungu mwenye nguvu na stai ego shaura tabaye tabara Afrika zote hakuna mwingine hakuna mwingine wakulinganishwa na wewe Mungu mwenye nguvu Mungu mwenye nguvu wastahili heshima zote Mungu mwenye nguvu Mungu mwenye nguvu wastahili heshima zote wakuabudiwa wakuabudiwa wakuheshimiwa ni wewe wakupewa sifa wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu wakupewa sifa wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu mwenye nguvu wastahili heshima zote Mungu mwenye nguvu Mungu mwenye nguvu wastahili heshima heshima zote hakuna mwingine hakuna mwingine kulinganishwa na wewe Mungu hakuna mwingine
hakuna mwingine linganishwa na wewe. Baba, hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Baba, hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Yesu, hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Baba, ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Raba shaka taba tama raba ta. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Yesu, ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Laba shanda baka taka baka taka taka. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Shanda maka shata maka tak shakatelebo. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Rama shondo maka taba telebo. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna, hakuna. Baba, ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Shanda maka buku maka lama shanda buku tuku rama shaka rama. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Shanda bashaka batalama bashanda tangira gusengura niyo mare yashigire bora bashigire. Ukisema nani awezaye kupinga? Laka shota mama manderebo shia baka taka baka taka shata baka taka baka rama ndarabo shike taka baka taka raba nalanga manderebo shia baka taka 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 alanga matile mashele mrukote falama shaka taka la terebola dalanga mati mashaka matala baba rimanderebo shia maka pataka shataka tikete ya malenderebo shia mapataka shikitini manderebo shia maka pataka shataka takete ya nderebo shia mapaka taka shataka takete ya kalama nderebo shia maka pataka shataka takete Ramanderevoshiama takatalanga lekere ramalanga matilevo shinamalanga takamaka tamatamaka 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 ayanderevoshiama shatakalaka taka shakataka takatele yalama mukutele balae televo yatamalanga maka tamaka maka tamaka tamatele yatalanga balama ramale derevo. Yeah.
Yes, now we're going to be able to do it.